Ndi Papa Sava. Yesu we, baba we! Si ibyo mbamubwira se? Ugira ngo yabikoze abibona digidi, byaba ngo byari bimugwiririye, ngo yaciye ngo kuri botike, ngo yisanga ngo atwaye ikiro ngo cy'ubugari. Oya nawe. Ngo arujyanye, ngo byangwiririye. Abakibigura. Ntabwo ari Akaboko karekare nyine. Nari nzi ko umuntu Rero nagiye kurebesha kano kajisho kamwe mba Ariko ninjiye muri reka mbereke, sibyo? Uyu mukire wacu iyo ageze ahantu atangiye kureba gutya, aba akeneye ibintu bimushimisha. Ese ibyo se? Hari ukuntu ushobora kumukubitira akazu ke, nkamuririmbira ngo nugerayo bazaguha inzoga. Yagora. Nugerayo bazaguha inzoga barenze inkoko mbese. Iyo ndirimbo ntabwo Oya, simo gezaho. Avuga ko rwamata. Nyamara hoya, nyamara. Ni amata. Amata yambaye. Ngo niyo ugera imbere ukavuga ngo Ariko urabona ko atangiye gukanguka. Oya. Urabibona? Urabibona? Oya, ntabwo. Gerega bose wanjye. Wowe watangiye gusinda mwana. Uri kwegeza imbere ukavuga ngo Ubundi indirimbo- ngo uzakumara inyota, iyo ni inzoga. Wowe wasinze, ibyo bintu ntabwo babivugamo. Noneho uze no kubaha ameza, uvuga ibintu bikeya. Ahubwo rero Mvuze ngo nubahe gake gake. Wubahe gake gake, urumva? Ibintu bya digidigira byo kugurira umuntu agashaka kumucyurira, gushyiraho amagambo, ibi bintu simbikunda. Niko yabaye. Oya. Sinzi tuzakugenza Simbikunda. gute ubundi. Nawe arabizi rwose, simbikunda. Iyo ari muzima. Mwishyure mpite ngutumure. Oya nawe ntugakabye. Mwishyure ngutumure. Sha Didi, urabizi mu bakobwa bose bicaye kuri Oya, se iyi table, kandi. ntabwo ari njye wabwira ayo magambo. Uzi ko mu bakobwa bose ari wowe wenyine utinyutse kumbwira gutyo mu bantu bose tuzi? Ariko niba avuze ukuri tukumve, sibyo? Erega mwebwe muba mushaka kumusenga ngo ibintu byose ashaka abe ariko Se tubikora. ko ibyo ari Nicyo kuvuga ari kibazo byo, cyawe. uragira ngo tubihakane kandi ari byo? Uracyari muto, ugiye Hari umubosi uvuga ibintu bitari byo. Maze umwihorere. Uracyari gatonya. Yaravuze ngo iki? Erega nanjye mba ngira ngo Digidi. Wowe uzasaza, wowe. Nari ngiye kubabwira indirimbo ivuga ngo ku gisenge, ku gisenge, ku gisenge cy'ijuru ni kure, ikibuza amahwemo. Nibyo, nako karimo nako. Ikibuza abato kikamubuza amahwemo. Ku gisenge, ku gisenge, ku gisenge cy'ijuru ni kure. Tundi kandi ikigaba cy'ijuru ni kure. Utari umusore genda bikora. Uza agace kafashije aho. Kadudududu kariya kantu mwana, none harimo akavuga ngo ikibuza amahwemo kikakubuza amahwemo, kikakubuza amahwemo, igisenge, igisenge, igisenge cy'ijuru ni kure. Mwana, buriya abasaza ba kera barabahaye. Indirimbo ni keza. Wayumvise mama mwana wa Kera kabisa izo ndirimbo. Si birabakane ka dududu twiga ko agashoboye. Bisaba kuba ufite imyuka n'amafaranga, rega sindarya. Digidi. Yo. Urabona nk'aka kantu uba ukoze, bakita inoubliable. Mwana wanjye. Rero icyo bamani. Ubwo nshatse kuvuga icyaha. Ushatse kuvuga ngo akantu kari mu mitima yacu katazatuvamo. Iyo. Ahubwo rero kagasa na mutima. Kakamba imbamutima. Imbamutima. Akantu kaba avuze akantu Igisenge k'imvamutima sheri. cy'ijuru n'aharebye. Akantu k'imvamutima. Garukira ku muryango. Ntabwo aho ngaho. Ntabwo. Murabona ko Imana ubu ugiye kuzasaza wowe. Oya sheri, ndakwemera, subize se. Buriya hari igihe ngukumbura nkakubura shanga, ahita ntekereza neza wakwirotera iki ngiki ntajya kukurota. Ariko rero njye hari ikibazo ubundi njya nanibaza no muri ino minsi, ntabwo nzi uburyo usigaye ukunda njye sinzi Ariko nawe mbirimo, nawe mbirimo, nawe mbirimo. Humura, ndakwemera mwana, ndakwemera sheri, ndakwemera n'itaka zawe. Oya, nitura tugabane. Subibona si byose. Tura tugabane. Kode. Mwihangane musaranganye pe. Wa mugani wawe. Birasa. Buriya Bapfa kubigira. buriya muri physique habamo ikintu bita cinématographie. Se nibyo. La cinématographie. Nibyo. Ni ukuri. Murumva akantu kajyanye n'ipine. Harimo ipine. Urumva akantu kajyanye n'ipine. Ipine iba ifite ikintu bayitera kugira imodoka bayishyire ku nuza ku bayikuremo ipine, bayitera iki? Ijeki. Bayitera iki? Ijeki. Ah. Njyewe jeke. Nanjye kugira akarimo ko tugomba kuririmba. Nanjye mfite akarimo dushaka ko turirimba. Ninjye jeke ahubwo. Mube muretse, umva sha, iryo cupa ugejeje urishyira hariya, umva, shyira hariya we nani siwe Digidigi. Ashyira iki se? Shyira hariya. Ntabwo wumva ibyo avuga, shira hariya. Tereka. Haguruka tugende, nta bintu byinshi uvuze utatugoye. Digidi. Agende yakoze. Ubu aka kanya ntabwo uri mu maboko yawe sha, haguruka Rafe. Digidi, muraziranye. Mutivanga muri no case. Oh, tubabarire cyane, mugomba kubanza kutubwira aho mumujyanye We, n'icyo we, mumujyanye. we, cunga. Ntabwo mushobora kumukura hano gutyo gusa ngo Umva. tugende. Umva, we nani, cunga sana. Yaha, nta Ntudukange. Murashaka kurwanya inzego? Ntudukange. Murashaka kurwanya Twebwe inzego? benshi kuri Oya, inzego. ibintu byo kudufotora. Twebwe benshi kuri inzego. Ntabwo byo ntabwo byemewe. Oya, ntabwo Mwitonde, byemewe. inzego. Twanazimena, twumva twanazimena. Wa mukobwa. None se Wa mukobwa. Oya, ewe, oroha. Aya mabandi yawe We nani. ufatiwe kurwanya inzego. Umva, umva, umva. None se grave. Umva. Muratega amatwi. Waca maneno we, mwituvugiramo. Ariko jye mfite Wa ikibazo. mukobwa uranze. None se Ntabwo nkuzi Ndasaba nyine. ijambo. Nyibwira nyine. Wibwire hanyuma mubone Niba unashonje twanaguheza ukanywa ukareka kuza Ni uko mwitwara imbere y'inzego. Bari kuvuga ngo ni inzego. Digidigi, Digidigi. Yes, grave. Iyi foto ntabwo isowe. Wamwe dufotora. Twagize iki se? Uyu we ntabwo umuzi. Eh? Uyu ntabwo umuzi. Uyu muntu ni ubwa mbere mubonye, ntababeshye, ni ukuri kw'Imana. Uragorana, urava hano bigoranye nawe. Ariko ntabwo ngiye ngo Birakugora. None se grave, nagize ne mu Se turi abantu bakuru. Nta mpapuro nakoherereje ejo Masha, eshatu. Haguruka. Boss, afande, Ariko afande, oya, afande. jye Urwa nakomeye. gatatu nirwakira ejo. Ni ukuri kw'Imana ntabwo nigeze Urashaka mbona. kwinjira muri iki kirego? Urwa gatatu ntabwo rwakira Oya, ejo. nabaza. Ariko Muzi igihe tugenjeje uyu mugabo? Murakizi mwebwe? Se Digidi, bifite ibyawe wakoze. No, umva we nani. Urashaka kuza muri case nawe. Umva we, tu cunga. Sorry. Ntabwo nkunda abantu bamvugiramo. Turi kumvikana? Turi kumvikana? Hari igitekerezo nyine nanjye Aha. natangaga nk'umuturage. Hanyuma Haguruka rero. Ariko Hanyuma ujyanye mbere ushaka kumenya aho tumujyanye aze tujyane. Nta kibazo. Eh? Nta kibazo ariko twari. Mucano tugende mu Haguruka. Oya. Mucano tugende Ariko mu niba turi inshuti ze We! twanamuherekeza. Haguruka sha. Ariko uretse grave. Sima. Uretse ariko Nutuma nkwambika ipingu. Oya, ariko grave. Ninkuremo ipingu. Oya, ntabwo nagera aho ngaho. Njye ntabwo nagoranye. Digidi, ubaha ubuyobozi bwawe. Uragenda nabi, Digidi. Ariko Kandi turakubashye, dushaka Simama we, simama we nani. Uretse mbabwire ikintu. Simama. Uretse njye We waca bari. Agatekerezo- Reba ibyo wahereye. Waca bari zako. Ariko ku rundi ruhande Ubwiye ko nakunda abantu bamvugiramo. mva Hari grave. agatekerezo ga Grafre, njyewe hari ikintu tugomba no kubanza kumvikana mwa bantu mwe. Njyewe mu ifoto banyeretse ndayibonye, ndayimenya mu by'ukuri, ariko uyu muntu ntabwo tuziranye. Noneho n'impapuro aba bavandimwe banyohereje, nanjye ntabwo nagombaga guhita nishora gutyo gusa, ntumva ukuntu bimeze. Haguruka. Sibyo? Ibyo urajya kubifite aho ubisobanurira sha. Uzi ko dufite hano amasaha abaze. Ibyo Haguruka sha. byanditsemo ni ibiki? Ariko njyewe ni ukuri. Wahagurutse nabi. Ko tugutwara nabi. Ariko nta nubwo nanagenda burya, njyewe ntabwo Ugende. mvanga Uvuze akazi. ngo iki? Ntabwo ngenda. Eh. Mwese oya, ngenda, oya, ni ukuri kw'Imana. Oya, ariko Yica umuntu muhawe. Oya, umva mbabwire, oya, Simo, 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 Yesu, Yesu, baramujyanye. None se ku buryo bamujyana kuriya Ese uragira ngo ubyizandikamo uza nsanze acuruza nk'urumogi? Se baba baratwara umuntu. Njye najya. Baratwara umuntu wacu. Ukuntu mbese dusigaye twicaye aha. Urumva? Baramujyanye. Ngo nituramuka tujyanye Ninde bajyanye nabo se? natwe turisobanurana nabo webyo. Nta kintu mfite n'isobanuro. Ninde bajyanye se? Digidigi se? Baramutwaye. Bande bamujyanye se? Urumva haje abafande babiri, bya bintu bya Digidigi ubwo ntihabuze nk'ibifuti. Bamujyanye hehe se? Ntabwo tubizi pe. Hakuzi ko namwe nabyanyu umuntu muri gusangira muri inshuti, none ngo baramujyanye ngo nimuzahagiye. Yakoze iki se ba? Yakoze iki se? Uragira ngo twigane? Ok, mwishyure fagitire niba bamujyana mu nyuma mwasangira. Ese wamugani none se ntibamujyanye, ifagitire ari hano. Oya. Kayita, ubwo rero ni wowe. Ariko se tuyoberwe no gukurikira? None se nugenda ninde wishyura? Ubu se Ntabwo ngiye. Ariko umva se, tubagendere inyuma. Oya. Tubagende tubabona. None se ninde wishyura mwebwe? Ibyo nyine ni ibyo kumenya nyuma. Kayitare, Umaze byihutirwa wowe. dukurikirane. Ubu se ubu tubakurikira. Se ninde uri bwishyure? None se we Cyakoze abantu noneho barambabaje. turishyurije. Madudu, si wowe uherutse guhembwa, ndakwinginze mbabarira wishyure, nawe uzane make, basi nzayabona mu cyumweru. Kwimana mfite 3 5 yonyine, none se murya 8? Ariko njye Oya, ibi bintu twabisobanura. Oya, mujye mushyira mu gaciro, mujye mushyira mu gaciro. Icara aho wari wicaye. Suraho, egura iyo ntebe, nyegurira. Mani iribuye warya bro. Simoni, icara aho wari wicaye, manuka ingari. Nta kintu. Aho. Njyewe mpagarara hano. Uyu aricara he? Pfukama aho ngaho hasi. Pfukama aho ngaho mani. Eko se upfukamishe. Wamanutse. Upfukamishe. Manuka cunya hasi. Ariko nyine ntimurakare cyane, nta Ibintu ni ibintu wasobanurira buri muntu wese. Urwego, inzego zitukuje. None se bigenze gute kuva bavuye hano babaye? Njye nkibaza n'ibi byanwa bishinzwe gutanga inzego. Barabateka mutwe. Sinari nabibabwiye, mbabwira ngo njye ngira icyo mbakora mukanga kunyumva, baza kutuvundira hano nta Dusa n'isoni. nk'abatekamo. Ngaho nimubwire aba bantu, mubabwire. Ikingo ni cunga sana, ngo cunga sana. Wa mugabo we. Kwasa. Tubabarire. Ngo byari ibiki rero? Mubabwire bagenzi banyu. Ni ibiki? Ngo byari ibiki? Byari prank. Yari iki? Yari iki? Nari napfukama ariko muri Nawe bagenzi abirimo ubundi se? ubyicaye. Oya digidi. Ubundi wakucyicaye. Oya, noneho nimutuki. Yari abirimo. Ubu urusaku rwose twari dufite tuzamuka, ari utangiye kubyita ngo Ngo bamuteye muri yombi. Samani Yahe? kabisa, samani. N'ikindi gihe ntukajya ushaka Oya. kubikinisha, urumva amabere? Ntabwo nzongera kabisa. Kuvugira bya Kabisa. Buretse bikwibwira. Ngo byari ibiki? Pasava. Hera ku ruhero, hera ku rwego, uruhe rwego ubundi wawe? Mu by'ukuri nta rwego dukorera. Byari ibiki? Nakwaje ngo byari ibiki? Birahindutse fande, birahindutse. Afande. Oya. Fande. Birahindutse. Byari ibiki kashika? Nyine urumva ibi Ese ni akantu k'agashinga twishingiye None se ikigo tukita sosiyete tunywera ubuntu. Banywera iki? Muri koperative tunywera ubuntu. Ukumva ko mwanywa. Mwabyumvise ibyo mwanywaga? Koperative. Cyakoze digidi. Tunywera. Urantengushye kabisa. Tunywera ubuntu. Digidi, watuzanye hano udukura muri gahunda twari dufite zose, uje ngo tunywere ubuntu twebwe? Oya, ariko ni ibintu byasobanuka guys. Gusa uri kuvuga iki wowe? Sorry guys. Bro, afande. Funga ako gatuntu kawe. Okay guys. Turashize. Funga ako gatuza kawe, nta gipesu kiriho. Mbara neza. Kiri ariko bari bagiciye boss. Ariko Ambara amabere. Reka ngifunge. Okay guys, ako digidi. Koperative Uza hano tunywera ubuntu. uturirimbishe kweli. Mwera ubuntu. Dudu! Mwari mugejejemo amafaranga angahe? Manu yari amaze kuba angahe? 182. 182. Wari ugiye. Ukumva ko babigenje. Wari ubidutayemo. Ariko tekereza abantu bihaye koperative yo kujya umwe agasengera, urumva, haba muri bare, haba muri moteri cyangwa muri hoteli, umwe ngo niba akeneye kunywa no kurya neza akagenda akarya, igihe cyo kwishyura abandi bakaza kumuta muri yombi. Mwana we! Nawe ujya utahirwa se, nawe ukajya kubatamo, nawe ujya ujyamo. Uranyumvira icyo kintu? Nawe ujya Ubu ujyamo. wari uri muri yombi. Ubu bari bayagutayemo. Ubu bari bamutayemo nyine. Muri yombi. Muri yombi. Mugasigara Hanyuma mwishyura. Tugahita dusiga hano. Tugasigara twishyura. Niko. Tugasigara ku masengesho. Nawe ujya ujya kubata muri yombi? Tujya ibihe digidi, ntubeshye, ntubeshye, tujya ibihe. Aha mu gihe hanyuma bikagenda Njye bite? sinakubeshya boss, njye nk'ukuntu nkuzi nk'umugabo ugira impuhwe pe. Ibyo by'impuhwe tubyihorere, mujye ibihe bikagenda bite? Wowe uko wiyizi. Turafungana twese uko. Tujya ibihe tugatanamo. Mugatana muri yombi. Kuvuga ngo uyu munsi twari guta muri yombi digidigi, iminsi ikurikiye nkabata tugatanamo. Agashinga n'isa nuko baguye ahantu habi. Mukungukira he? Ni Bagenda ukuvuga ngo- batishyuye. Ni ukuvuga ngo bitewe n'ahantu twari twagiye tugabana kimwe cya gatatu. Fagitire. Kimwe cya gatatu. Fagitire dufataho icya gatatu. Fagitire iri gukoreshwa. Icya gatatu Ubu akaba hano yaranywereye 180, mwari bubigenze mute? Twari gupasura. Ubwo twari kugabana 60 njye nawe. Wowe n'uyu 60. Tarani niyo nari. Andi abari buyatuguriremo byeri. Digidi ngo Ibyo bintu nyine ntabwo byumvikana ku rundi ruhande. Urumva uko babimbwiye, bo nitunywera ubuntu bajya muri bare cyangwa bakajya muri hoteli. Niba bazanye nk'uko abasengereye 180,000, icya gatatu ubwo urumva ni 60, akayaha bariya bakagabana 30 30. Noneho urumva ko iry'ibiri uyu nguyu we ni irye. Oya, aho ngaho hari akantu wenda wibeshyeho gato. Kandi njyewe reka mbabere imfura, ni ukuri mbabwize ukuri kuri iyi nshuro. Aho tubereye imfura, aho ugiye kutubera Reka imfura. Tubere imfura. Kuri iyi nshuro wenda ntabwo byari muri izo pourcentage nk'uko twabivuze haruguru. Ahangaha bo noneho Ihutisha ariko. Eh? Ihutisha. Aha ngaha byari bimeze bite? Hano. Ese ko mbona ameze nk'ushaka kwiruka? Ese nakwirukanka nigeze mbagora garafure? Vuga nyine, vuga ibyo ubwo busa bwawe buvuga. Niba ushaka no kwiruka harakinze Iyo nawe. hano na byari so kareba. ukumufasha. Urumva kubera ko bano bavandimwe baramutabaye cya gihe apfusha se wabo, ubwo rero twari tuje kumuha umusada nyine, nta kintu twari gufata pe, nta na gito byari ubu. Urumva ko hano byari n'uburamutse bari Ni ukuri Tuve no muri ibyo bintu. Turifatanye. Reka tuve muri ibyo bintu. Sibyo? Eh. Reka tuve muri ibyo bintu. Murifuza ko byagenda bite ko uyu munsi wababereye umukara? Aho ngaho rwose pe, rwose njyewe icyifuzo cyanjye reka mbanze icyanjye. Ariko ceceka. Umwe kugira ngo mutazana. Ubundi barifuza iki? Mu by'ukuri Papa Sava. Bishyure, nimara kwishyura tubajyane ku babifunge. Njyewe icyifuzo mfite ni uko watubabarira kuko njyewe ntakubeshye pe. Kindi wagira. Impamvu nari ndi gukora ibi bintu, urabona pe, nk'ukuntu ugaragara, nk'ukuntu tukuzi, uri umugabo w'imfura kandi natwe urabona ko turi imfura mu by'ukuri pe. Reba ariko se kuki muri kunca mu ijambo mwa bagabo? Mureke Ahubwo umuntu twisobanure. aragucisha amana n'iki? Vuga vuga vuba vuba, ntabwo ari ibitwirirwa. Igihari nyine ntatinze mu magambo menshi, nciye muri make, mu by'ukuri mvuze mu magambo make, uri kumva? Yabaye menshi. Uri kumva? Urabona nk'ukuntu tukuzi muri make. Ese utabeshye Iki gipangu uracyari urabona ko ari gutubura. igipangu cyiza pe, ni ukuri wateye na jardin ziragukundira zirakura. Uri kumva? Bigahurira he? Rero mu by'ukuri uri umuntu w'umugabo w'imfura, natwe kandi urabona ko turi imfura, watugirira impuhwe kuko nkanjye déjà impamvu iri gutuma nkora ibi bintu, ngewe hari ahantu nagize gutya nkora kwaje kwa pla, mbyara abana babiri, ubu bari muri vacances, ejo bundi bazaba bagiye Uribuka bane ndaya man. Ariko se waretse boss akangirira impuhwe wa mugabo we? Ibintu nayifatanya. Ariko Ubujura se n'uburaya. njye ndi gusaba imbabazi boss kandi na Boss se niwe wakwakira, niwe Komeza, nta kibazo, turi kumva. Wa mugabo we, mfite abana babiri ni indahekana bose, ejo bundi mu kwa Kandi uri n'imfubyi. ejo bundi mu ntangiriro z'amashuri. Uri n'imfubyi. Oya, buraba batangiye amashuri. Oya, ndavuga weho. Eh? Wowe uri n'imfubyi. Haguruka wicare hariya, niwe wavuze ngo urwaye amavi, haguruka wicare hariya. Nanjye mpaguruka. Amavi sinzi inzego z'umutekano zarwaye amavi. Araje avuga ko yari ari gushaka umuti. Icara hariya kuri Urwego rw'umutekano. Waretse tugahaguruka Urwego rw'umutekano. Nyine nibyo Ni bisi no nagusobanurira. kwirukanka. Uri kumva? Njyewe abana ejo bundi bazaba batangiye Ariko wari wagerageje. Rero mu by'ukuri pe, ibi bintu Uri nagira kwibira ngo abana. ndebe ko igihe kizagera maze kubona iyo minerval. Nawe haguruka wicare hariya, icyawe twacyumvishe, wowe ufite ikihe kibazo? Murakoze, Njye ni ukuri ndabashimiye. mubyeyi, mfite Haguruka n'ikibazo. wicare hariya, yego. Njye mfite n'ikibazo gikomeye. Umugore wanjye ejo bundi kwa muganga bambwiye ko arwaye kanseri y'inkondo y'ibere. Inkondo y'ibere ntayibaho, inkondo y'ibere ntayibaho. Iyi njiji. Umugore se wamuzanye ryo? Wowe ujya wageze ugira umugore Kashika, oya, uwo mugore wamushakiye. Mwiseka mwana. N'utubarika. Uwo mugore wamushakiye. Nawe rero ufite ibyo, uwo muveho, wowe ufite ikihe kibazo gituma ukora ibi bintu? Mu by'ukuri ibi bintu ubyumvise wa mubyeyi we, buriya mfite ibibazo. Ntabwo nkeneye amagambo menshi. Eh? Nguhaye amasegonda 30, ufite ikihe kibazo? Yakoreshe neza sha. Ndase ku ntego. Murakoze kumpa ijambo. Mu by'ukuri mwa bavandimwe mwe, nibyo nakubwiraga wa mubyeyi we, buriya Wabivuze ryari? Eh? Urebye ibibazo biba biri hanze aha ngaha biba bigoye, kandi nk'iki kintu ni uko kw'Imana njyewe bwari n'ubwa nyuma n'ubwa mbere n'ubwa nyuma ngiye kugikora pe. Ntabwo ibi bintu byari kuzasubira kandi. Hanyuma tubiveho ibyo, hanyuma rero uyu munsi wababereye umukara. Wabaye umukara pe, wabaye umukara pe. Kakwiyahuza amagambo. Wa munsi wa 40 w'ubujura ahubwo. Murabona se biri Izi nzego z'umutekano ariko zirasa. Mubyeyi ni ukutubyara. Njyewe ni ukuri Mfite igisubizo kirambye. Njye mfite igisubizo kirambye. Igitekerezo n'igisubizo. Njye mfite igisubizo kirambye ku buryo Ese ibintu wowe nawe bitazongera urwego no kubaho. rw'umutekano? Ni ukuri kw'Imana mu ijuru, ibintu nibyongera kuzambaho muzamfate nimushaka mumfate muhite mumfata munsyemo inuza. Buriya tuvuge yuko mbababariye mugiye ugiye gukora iki wowe? Njye ndahita ntangiye nundekura. Mumpe Nta ijambo. nubwo- Mumpe ijambo. Urahita uriha. Undebye urabona ko nteye impuhwe. Ca wapi? Nta mpuhwe uteye n'ubwoba. N'imbere y'Imana uteye ubwoba. Uteye ubwoba ahubwo umeze nk'ikihebe. Njye numbabarire, ndagusezeranya ko ejo mu gitondo uzansanga ku ndege mfite igitiyo hariya ngiye gukora ikiyede. Basuye. Uri kumva ukuntu nahindutse? Wowe biragenda bite? Njye ni ukuri na piga nzeze najya mubwira nkajya kumurangurira, cyangwa se akampa n'uriya murima nkajya. Maze si inkondo Inkondo y'ibere so izana bikize. Urakira. Hanyuma se Degede, muri bariya nawe haba hari uwo wigeze gufunga? Mu by'ukuri twatanaga muri yombi. Nyine uwo wafunze nyine. Njye urebye ni nkaho nabishyuraga, twabanje guta muri yombi. Bakubajije niba ari igihe wigeze kuba afande digidigi. Pe. Waramubaye. Nigeze kubatabara. Ikigora ejo bundi njye wavuye Twari njye tutarakabye kuko yahita ungezeho, kandi rwose twabanje guta muri yombi uyu. Njyewe Ubundi kwa Gerard ubusobanuro. Mugombora kuri 25, ibyo bintu urabyibuka. Nibyo. N'uyu nguyu nawe muta muri yombi, icyo gihe nawe mugombora kurya itanu, nanjye bari bangezeho bagiye kuntamo nanjye. Kurya inani. Kurya inani. Ariko digidi Ntabwo ariko uturirimbishi igisenge cy'ijuru. Ariko nabonye bidakora. Uzi ko ugiye kuduta mu bibazo. Ntacyo, reka tubyaranje. Nabonye bidakora. Reka tubyaranje Wari wavuze akantu keza haruguru, ngira ngo ngarukeho kandi Kubafasha kurya inani na bibiri. 142. Njyewe rwose pe, nk'umuntu w'umuvandimwe kandi w'umubyeyi, abantu. Njye mbarahiye imbere y'Imana ishobora byose, ni ukuri kw'Imana kandi murabibona nk'uko uriya mujene yabivugaga, murabona dufite ejo heza pe, turacyari bato, dufite ejo heza. Reka tubareke bagende. Ngaho nimwiteranye mumpereze amafaranga yanjye 182. Biteranye, sibyo ari sibyo? Hera ku Biteranye, mfite ikibazo biteranye, gikomeye. Inkweto z'uyu. Inkweto z'uyu. Mfite ikibazo gikomeye. Nkeneye amafaranga 182,000 kuri aya meza. Aho rero kuri iryo ry'ibiri niho hazamo ikibazo. Njyewe uruhare rwanjye pe, ababeshyi si twahisemo kukubwiza ukuri kandi ukabyemera, bavandi twigeze tubagora. Twatugoye. Oya, ntabwo nabagoye. Ni njyewe uri kuvugana nawe, reka nta wundi hano wishyura, ni njyewe. Njyewe ntababeshye pe, kandi urabona Sundi reka tukabafunga byanya. uko tungana, njyewe muranyitangira n'ubundi mwanyitangiye. Njyewe mfite 5000 kandi ni ukuri kw'Imana ni amafaranga 5000. Oya. Shyira imifuka y'ipantaro, haguruka ushyire imifuka y'ipantaro hanze se. Ubusa nababeshya koko, ni ukuri kw'Imana nta kintu mfite, ariko ibyo 5000 ni ukuri kw'Imana. Mana yo mu ijuru. Ni ukuri pe, ntacyo uranimfite, ni ukuvuga ngo ahangaha iki gitekerezo nicyo cyari akamanura mbabura. Kuri telefone turebe. Telefone ntayo. 5 Nta telefone ugira. 5 wari uvuze ari kubikura. Oya, 5 yo nayabona, nakwiyaranja nayabona. None ubwo biragenda bite? Grafe murebe ukuntu twayishakamo hagati yacu, noneho njyewe nk'abantu b'abavandimwe bakanyunganira, mukanyunganira nk'abavandimwe. Abantu bakinishije. Sibyo, mureke tubibakorere wumve ibyo ari byo. Noneho icyo gifungo mutanamo Tubace muri yombi tubakubite bya muri nyabyo. yombi Ko mwari mudusize hariya mu hano. gikoni. Twe ntibari kudufunga ko ntabwo twari Uburenganzira dufite. bufunga. Wowe ufite uburenganzira bufunga. Urumva biri hagati yacu, biri Hari hagati amafaranga yacu. mufite yo kugomboza mugenzi wanyu. Twishyize hamwe. Twebwe se twebwe. Njye mfite n'ikibazo gikomeye pe. Cy'inkondo y'ibere. Grafe wowe Hari uri tugoboke. bubitangire? Twakwishyira hamwe tukayashaka hagati yacu. Turi bari Oya papa sava, reba ukuntu nimba basigarana, nimba wiyambaza ubuyobozi, nta kintu, nta wapi Bizadufasha kubatwara wenda muri amafaranga polisi nayatanga ariko kuko murabizi ko Shamadu, ni waba ubaye make pe. waba ubaye Reka mama ni nkubwire ukuri kw'Imana. sinshobora Waba ubaye mama na papa kwishyurira. byose icyarimwe. Sinshobora Ni kwishyura ukuri ishuri kw'Imana. gukora iki? Madu, bwa mbere n'ubwa nyuma. Reka Madu, sinshobora. ni ukuri kw'Imana. Wabaye Ubu reba nyina. ukuntu none utangiye guhamagara ariko Wabaye nyina papa bwa mbere Oya, n'ubwa nyuma. reba. Njye kwishyura, njye kubitwara. Nibyo. Ntuhamagare wowe uduteza leta. Erega umva, umva bose, twaguha n'umubyizi bose. Dufashe. Ariko tubabarire. Dufashe. Duhamagare, dufashe. Reba ukuntu undi mwana uteye impuhwe. Ni ukuri nanjye ngiye bugufi, turakwinginze wihamagara, nuhamagara biraba biturangiranye. Yesu we. Twanyweye nyinshi. Watobariye koko. Ceceka. Hano iwanjye mumfashe kabisa. Yesu we, Yesu we. Oya, Digidi, mbabarira, Digidi, mbabarira. Irindi tsinda ry'ubujura ubwesiko rutamenya ukuri. Uri chéri. Wese urajya he? Umva ari Umutangabuhamya nawe. Ari n'udusize. Oya, gifunga neza. Uri umutangabuhamya nawe. Wowe nta kibazo ufite. Nta kibazo ufite. Ariko uri umutangabuhamya, sibyo? Ufite ubwoba bw'iki? Ntugire ubwoba. Wicare n'udusize. Ntugire ubwoba.